Yanyandagaza kuriya, azanuka ku bitsina, aza yiyenza ku bantu bose. Ntabwo aza yiyenza ku bantu bose ngo ngiye Jackie, nanjye noneho angereho njyewe Jackie, ngo nceceke, ngo ntuze. Oya, wapi kabisa. Ihi, wapi petit, wapi. Kare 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 kare, shwi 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 shwi. Igiswera kigira n'ishyari, kigira ishyari, kigira abantu ishyari kuba twimereye neza, twifitiye amasura meza, twitereye neza, dufite imibiri myiza inyerera, imeze neza. We akabuno ke wagira ngo barakicariye, uri kumva, yo kicarirwa n'umwobo. Amabere yiwe yaragiye akoresha sajari, aragenda yagira nk'aya Isimbi. Si twari tuzi yuko Isimbi ari role model wawe mada? None waragiye wiha Isimbi, uramwiha, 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 kandi ariwe warebeyeho surgery yo gukoresha amabere. Ashino kanyoko. Ubundi uragenda uramutuka, umufata ibitsina bye, uragenda bro, none nanjye igitsina cyanjye uraje ukinjiramo, wagiswera. Igitsina cyanjye uragiye ukinjiramo neza neza, wagenda ukinjiramo ngo nyababyeyi yanjye bayikuyemo. Wagiswera we, niwe wayikuyemo. Ariko ko numva uvuga ngo nyababyeyi yanjye bayikuyemo, niwe wayikuyemo, niwe wayikuyemo. Ariko se kubera iki mugira ishyari ry'imyaka mitoya? Njyewe ko njye sinzi no kwisobanura, wagiswera we. Njye ntabwo nisobanura, ariko imyaka yawe twayimenya. Wavuze ko ufite imyaka 39, niyo wavuze. Wavuze ko ufite 39, wavuze ko ariyo ufite. Hi, wavuze ko ufite imyaka 39, uri kumva? Njyewe rero w'imyaka 21, uri kuza undandabira nawe. He. Ngahe ngo ariko ngo wowe wirirwa mu myaka ngo imwe, ngo wirirwa mu myaka imwe. Ndakwisobanuraho se uri uru rukiko, wa giswera we? Ndakwisobanuraho se urinde ku buryo ngenza nkwisobanuraho? Hmm? Urinde ku buryo ngenza nkwisobanuraho? Hmm? Twebwe man, twebwe dutera imbere man tukiri batoya. Twebwe hari ibyo twagezeho tukiri batoya, dukeneye no kugera kuri byinshi. Twebwe njyewe nzajya kugeza imyaka nk'iyo ufite, wa giswera. Njyewe ndi umuherwe, wa giswera we. Sibyo yuko n'ubu ngubu njye ndi umukire, nta nubwo ngiye wafungura n'umushumi wanjye w'inkweto, uri kumva? Nzajya kugira imyaka nk'iyo ufite we gashumba we, 29, nako 39 ufite. Iyo myaka ufite we, 39, uri kumva, nzajya kuyigeraho shawalayi. 2002 nkuzi uvuga ngo ngewe ngo mfite ngo ngewe ngo ego nawe yakivuyemo, ngo ngewe ngo narabyaye, ngo narabyawe. Ayeba, zirenze 100, uwo zirenze 100 wese aza kunsariraho. Ubu ngiye kubashyira ku murongo, ngo mva ngo Isimbi, ngo Isimbi, ngo ngewe ngo sinamera nkawe. Ahubwo noneho ugize Imana wamera nkawe. Uriya we yareruye, uriya yareruye ajya ku gasozi arerura, turavuga ngo Isimbi nibura acuruza umwoyo. Wowe uri aho ngaho ntituzi n'icyo uri gusa, uri ikimara bakunyaye mu bwonko, nta kindi kintu bagukoreye. Ngo ngewe ngo narongorwaga ngo n'abagabo 10 ngo nsinziriye. Uko nguko abo bagabo bakurongoraga rero usinziriye, uri aho ngaho uturamye, umeze nk'ikintu utazi, ngo ukamera nka sinzunzwe, niko nibyo byana byawe kuriya bagiye baguteramo amadutazi, niko nibyo byana byawe bikonka usinziriye utabizi. Ngo abagabo 12, ngo uzi ko ngewe bandongoye? Kimara gusa. Nibura n'uriya acuruza umwoyo, ugenda ahubwo mufatikanye. Ngo abagabo 12 bose. None warangiza hano ngo ngewe mfite imyaka 11. Ibyo by'imyaka ntabwo turi kubireba, turi kureba ni iki kijya mbere mu myaka 21. Ufite iyihe CV? Ufite iyihe CV uretse kugenda ucuruza koyo gusa, ucuruza agapipi? Noneho nta n'ushobora kukugura nyuma y'iriya nyamweru yaguteye umwaku. Nta n'ushobora kukugura, nta n'uzakureba. Uzahora utoromeza ufite ibyo bitashi tashi. Waragiye wikubitaho kororayiti, waragiye umera nk'aho amabara icyatsi 10, amabara icyatsi, umukara, umuhondo, byose byagukoraniyeho. Content iramagenda. Biragiye biragobe. Uragiye wese ukubiseho umukarorayiti. Karorayiti nta kintu ikumariye, washaje imburagihe. Ufite umuvumo rega, ufite umuvumo, ufite umuvumo, ufite umuvumo. Hama hamwe wagikenya we. Ngahango amabere ya nyoko, ngo ni biki bibye. Uwo niwe nashakaga rero, uwo niwe Jackie dushaka. N'ubundi widekaraye nk'ikimara, tugomba kukwanika. Afite imyaka 20, ariko 21 avuga kuriya. Baragiye baragutonoma, izihora zikujyamo nizo zituma ubwejagura gutyo. Nibure nanjye narabyaye, aca hasi, ndavuga ngo ubwo aciye hasi no mu kanwa haratandukanye. N'ubundi ubu ngubu injajwa y'umugore rega ntakitwara. Injajwa yiyita umukobwa ngo 21, ngo 21 na bene wanyu 21. Ako gutukwa kwa gashumba ntakijyana. Umva. Yashaje, ntawamwemera, nta muntu ushobora kukwemera. Bamaze ese ubu waza hano kuri kamera ukavuga ngo ngewe ngo nasweye n'abagabo ngo 12, ngo umwe ngo acisha aha, ngo undi acisha aha, ngo bro, ngo mu gitondo ngo nta nubwo namenye ngo uwansweye uwo ari we. Mwumve nawe CV y'umwana w'umukobwa, ukumva ngo rero ngo uzaza hano ngo wicare. Buriya ikintu dupfuye ni ukuza kwigira nyirantyoza ku badamu bari kurera. Buriya uriya mugore ikintu cyose yavuga ndavuga okay. Yicaranye umwana ku bibero, ari kugira iki? Ari kurera. Nawe ugiye kwigira nyirantyoza, ugiye gutarika yakabi. Ubwo wumvaga ndi bukwemerere? Wumvaga ndi bukwemerere? Wumvaga ndi bukwemerere kwicara hariya ngo uje kugira inama ababyeyi? Wowe nawe ubwawe n'abashaka kukugira inama, nyoko wanyu yarakwanze, yarakwandikira arakubwira ngo ntacyo mpfana nawe. Induswe we, umva hinjira, umva ko Mana yanjye, ntabwo wigeze unamumenya kuko zose zarinjiraga akagiyemo ari gatoya, akavuga ngo ariko se ngako nakande noneho kuko nari kumenya aho gashyizemo. Mu kandi kanya akarwaye gogororororo, ngo uyu nguyu afite urubando, ngo urwo noneho ni urwande. Hama hamwe, hama hamwe. Ngo nanjye sindi umuntu urimo kunsambanya muri comment. Yego kirisito, umva bagufate umupuri wazanye iminkanyari. Erega noneho uriya ntabwo kirazana iminkanyari, cyajeho ibintu by'ibisya by'umweru. Erega hari ukuntu ugenda kamera hajeho urwiri, hajeho urwiri rwaratoshye rurahora aho ngaho. Dore baburetse we, nakubwiye ngo genda ufate igikwasi ugishyireho. Mami kamu, mami kamu, mami kamu, mami kamu, bari kuguhamagara ikuzimu ngo ngwino utwonse. Mami kamu, mami kamu, mami kamu, nawe uri aho ngaho. Nawe wavuze ngo harya si wavuze ngo ndasarara? Ngaho da, ubu nasaraye. Wavuze ko nsara ngo uransaraza. Njye ntabwo nasaraye, ijwi ryanjye riracyari rizima. Cyagihe wandandabiranye wo mvuga nakuka karaza, uburozi bwanyu ntaraburuka neza. Ubu rero bwancizemo, meze neza, mfite amahoro. Wagiswera undi munsi. Ariko noneho wanyweye amabyi, amabyi niyo wayanyweye wakimara we. Wowe wanyweye noneho ayo waneye. Kirenga, uzi ikintu ngiye kugukorera? Ngiye kukuburoka. Icyo kintu ngukoreye kabisa, ko umaze iminsi utera abantu umutwe. Faya dede, ariko ja, ariko Nowera nawe uba waje ahangaha. Umva shumva, reka nigendere mu Gashumba Gashumba, reka nguhereze n'ikindi kintu utaruzi. Gashu, ntago wantuka kurenza Agasuku uko yantutse, ntiwanyandagaza nk'uko Kasuku yanyandagaje, ntiwambabaza nk'uko Kasuku yambabaje, ntiwambabaza nk'uko Jihadi yambabaje. Rero nurenga kuri abo bantu, urabura umwamikazi kabisa, urabura imetere gashino kanyoko, urabura imetere. Urakumva bro? Uhuje ejo bundi uraka, urimo urapfira ku bantu bose ubasambiraho, urimo uranuka ugenda upfira ku bantu. Sha, reka nkubwize ukuri bro, nuramuka untutse nk'uko Kasuku yanutse, ukanuka nk'uko Jihadi yanutse, ukambabaza nk'uko Kasuku yambabaje, ukambaza nk'uko Jihadi yambabaje, ndamenya yuko rwose umva uri Gashumba koko. Ni ukuri kw'Imana, sibye ibitutsi bimwe uhoramo ngo nyababyeyi zavuyemo, ngo ibitsina byanyu birakonje, ngo ewe, ngo cyarimyoje, ngo wandaye we. Hari ibindi bintu uzi gutukana? Eh? Nta bindi bintu uzi gutukana, ntabyo rwose, uri Gashumba. Ubona amarariro. Okay, ubwo maze kumubwira iby'igikwasika nakwigendera. Kirenga, please come. Who's Kirenga? Gashumba ninde? Ni Jackie, Jackie y'u Rwanda. Umva, niba mutari kunkandaho ndigendeye. Shyiraho kamera. Ntabwo ajya amenya uwamusweye nyine. Aravuga ngo icyo kinini kinjiye ni icyande noneho, ngo ni wa wundi nabonye mbere, ngo yi bagashyiramo ngako ngako kameze nk'akantuze nk'akapasita runaka ni akandi, ngo yi ngo nakanjye, ngo rorororo, ngo nibure nako bashyiramo umuhini, ngo ariko uwo ninde noneho ugezweho? 12 bose bakihetura. Renga ari yego ko uyu muntu witwa Gashumba ninde? Umva mundeke nigendere. Mundeke nigendere. Ntago ntuzongere na rimwe kuza gushwandarika akantu kawe ngo uri kugira inama ngo abamama, ngo uri kugira iki. Izawe uzi aho wazimariye umwanya. Turya n'iminota mike nk'ubu sindi businzire cyane. Umva nanjye reka ngende mu nama, ndagaruka mu kanya. Bye bye. Muraza kubona ikintu kiri muri uriya mugore. Mbabwije ukuri, ni uku nguku bitangira. Ntabwo waba inshuti na Rapowete ngo ube muzima mu mutwe. Reka reka, ntabwo waba inshuti na Rapowete ngo ube muzima mu mutwe. Icyiza cya Gashumba arababwezaguza ngo mugasigara iminwa yanyu ibyimbye. Kabyimbe kabuno kabyimba ku gatafari kagaswera nyoko gahambe. Itiku ngewe riranshyukisha, ndumva natose, ndi kujojoba. Ariko niki Imana y'isi n'ijuru, reka na nuriya n'iriya ndushyi yigendere. Ni indushyi ibyo pe, kuko irimo iraturuhiraho. Rero Gashumba, niba ugiye gupfa, pfa neza utasambira ku bantu bose. Ese nukomeza gusambira ku bantu bose uzashyingurwa nande? Sibyo yuko nta muntu ubura umuhamba nyine, wabona na Siko azaza agashyingura. Siko uri muri Uganda wirwa square abakobwa bose, ashobora kuba nawe yaraguswera. Niyo mpamvu ufite trauma, ihungabana mu bwonko, wirirwa wiyenza ku bantu. Nta muswera nk'uwo abantu bose. Uraza ugatuka umuntu ku bitsina, ukaza ugakoresha uduki n'uduki. Natwe turabizi gutukana, bro. Wowe umuntu yagututse, nicaye ngewe nkakora mpangara ngo uhangare, wowe wakicara ukiga niga, wakicara ukiga. Nagutuka sha, nagutuka ku buryo ewe we nagutuka ku buryo wireba ukiyanga. Wowe gifite amenyo y'imingikiranye. Ese ubundi wazaguze rapayeri nuza pareye wa mada, wazaguze pareye, wazaguze turiya twuma tujya mu menyo, ukareba ko amenyo yawe yamera neza, ukazajya uvuga neza, ukazajya unaseka, byibura umuntu akabona mu kanwa hawe. Ah, ko se ubundi wagira urwo rushinya rw'umutuku ubundi ewe wazaguze turiya twuma two mu menyo, pareye. Waza ubundi ufite ubwo bushobozi, ufite ayo mafaranga yo gushyirishamo wa pareye? Amafaranga nayo ufite, uri aho ngaho uri kubwejagura ku bantu, abantu bose ubadandabira nawe. Anje ndakwiyamye amabere ya nyoko n'undi munsi gaswera gahambe. Niko wazaguze pareye, uzagure pareye urebe ko amenyo yawe yajya ku murongo. Uzajya unakoresha, ndabonye barakoresheje surgery ku mabere gusa. Wazakoresheje ni ikihe kiswera nzamuye gahambe kuzamura aze kumara iki se gaswera gahambe? Wazaguze pareye sha mada, nabonye yarakoresheje surgery ku mabere gusa. Wazajya ukanajya no gushyirishaho utwo utubuno, ukajya unyongera abasore byibura ukabakurura, ukareba ko warongorwa ukarangiza wamuswera. Uwo ni umushyuko uba wakwi umuntu ntinya baranzi bro. Uri kumva ngo yaratana umuzamure. Aho twari turi kwa Yvette, ngira ngo yabibonye yuko ngewe njye simutinya, njye naramuborotse, naramuborotse, arazamuka azamuka azamuka he ko namuborotse, ko twaborokanye twese. Wirirwa udandabirana ku bantu, abantu bose baba babujije amahoro, ibitsina by'abantu wirirwa we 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 amasura y'abantu wirirwa uyagendaho ngo ngaha abantu bose baba bise amazina. Niko se washyano we, washyari we, wowe gahamba we, kubera icyo ubabazwa n'iterambere ry'abantu, kubera icyo ubabazwa n'ubwiza bw'abantu, kuki ubabazwa n'ukuntu abantu bibereyeho mu mahoro, nta muntu biyenzaho, bikakubabaza mani, bikakurya, ugahita uza ukiyenza ku muntu. Wamuretse akaza akagusweza, arakaswera nyina.